uko niko Uwiteka yahinduye uburyo umwanzi wawe yashakaga kuguteramo. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ikagukorera igitangaza, Imana ikakurengera, Imana ikagutabara, Imana ikakugirira neza. Mazina yanjye nitwa Francine Uwamahoro. Tugiye kubana mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenga Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe nibuze, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ryawe, nyemerera risane imitima y'abantu bawe, ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amena. Tugiye kuganira ku magambo y'Imana ari muri Zaburi y'124. Turasoma imirongo 3 yonyine ibanza, ubundi tuze kuganira no kuri Zaburi ya 86 umurongo wa 17, ubundi duhanura uko dutegekwa n'Imana. Murongo wa mbere uravuga ngo, iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, abe ariko Abisiraheli bavuga none. Haleluya, haleluya. Iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima, ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana yabanye natwe, dushimiye Imana yatugiriye neza, dushimiye Imana yadutambukije mu gihe kibi, dushimiye Imana yahinduye amateka, dushimiye Imana yahinduye ibyanze guhinduka. Haleluya, haleluya. Uyu ni Dawidi wibukaga imirimo y'Imana Imana yakoze kuri we. Imana yacu ishimwe. Ndagira ngo nawe ahantu uri wibuke imirimo y'Imana Imana yakoze kuri wowe. Wibuke imirimo y'Imana Imana yakoze kuri wowe, uyizamurira icyubahiro. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ijambo riratubwiye ngo iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri, ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Dushimiye Imana yakurwaniriye intambara utabasha kurwana. Dushimiye Imana yagukuye mu bukene utabashaga kwikuramo. Dushimiye Imana yagukuye mu bubobo utari kubasha kwikuramo. Dushimiye Imana yagukuye mu bukobwa ikakugira umugore utari kubasha kwikuramo. Dushimiye Imana yagukuye mu bushumeri utari kubasha kwikuramo. Dushimiye Imana yagukuye mu burwayi utari kubasha kwikuramo. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ngo abe ariko Abisiraheli tuvuga none. Twibutse imirimo y'Imana tuyizamurira amaboko. Twibutse aho Imana yadukuye tuyizamurira amaboko. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Dawidi yari yibutse ukuntu Imana yamukuye mu ishyamba, aho yarwanaga n'indubu, aho yarwanaga n'intare, nta mubyeyi umureba, nta mwene se umureba. Haleluya, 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 haleluya. Dushimiye Imana igibana natwe inshuti zadutaye. Imana yacu ishimwe. Bakavuga ngo ntacyo uzimarira. Haleluya. Imana ikakuzahura. Abantu bavuga amagambo y'ikagira ijambo. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ijambo Imana yakuvuzeho ni iryo kwizerwa kandi ni iryo kwiringirwa. Imana yacu ishimwe. Witwa Daniel yaranditse aravuga ngo iryo jambo ryahanuwe. Haleluya. Aravuga ngo rirusha yandi gukomera. Aravuga ngo kandi iryo jambo rikesha ijoro. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ijambo Imana yakuvuzeho niryo rikomeye. Iyaba Uwiteka atari we
wari mu ruhande rwacu ngo abe ariko Abisiraheli tuvuga none. Dushimiye Imana yabanye natwe. Imana yacu ishimwe, ndumva mfashijwe cyane. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ni Imana ijya imanura ibyapa bantu bamanitse yikamanika ibyayo. Igihe kimwe ngo mu gihe cy'Abayuda ngo umugabo witwa Hamani ngo aza kwibeshya cyane ku Bayuda, ku bantu b'Imana, ngo aza kwibeshya ku mugabo witwa Morodekayi. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ngo Imana iza kumanura ibyapa ngo yandikaho ibyayo, iravuga ngo Abayuda nibabeho. Haleluya! Dushimiye Imana yavuze ngo baho. Dushimiye Imana ngo yavuze ngo baho. Inshuti zigutaye iravuga ngo baho. Baguhaye akato muri karitsiye iravuga ngo baho. Haleluya! Dushimiye Imana yavuze ngo baho. Ukiga batabishaka ariko ukiga. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ugakora batabishaka ariko ugakora. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ukubaka urugo batabishaka ariko ukarwubaka. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana yabanye natwe. Dushimiye Imana yabanye nawe wa mupapa we. Dushimiye Imana yabanye nawe wa mubyeyi we. Dushimiye Imana yabanye nawe wa musore we. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana yabaye mu ruhande rwawe. Imana yacu ihabwe icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Imana yacu ishimwe. Yaba Uwiteka atari we. Haleluya! Rwa rubanza ntabwo uba wararutsinze. Dushimiye Imana igica imanza zitabera. Dushimiye Imana igiturwanirira intambara. Bagutega imitego yigategura. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana yabaye mu ruhande rwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Imana yacu ishimwe. Imana yabanye nawe mu gihe gikomeye. Imana yabanye nawe igukura mu rupfu, iguha ubuzima. Imana yabanye nawe wambaye ubusa irakwambika. Imana yabanye nawe uri umushumeri iguha akazi. Imana yabanye nawe utagira ijambo iguha ijambo. Imana yacu ishimwe, nuyizamurira icyubahiro. Imana yacu niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Ntago bikwiriye ko umuntu wayo yakwibagirwa ahantu Imana yamukuye. Imana yacu ishimwe. Muririmbyi niwe waririmbye aravuga ngo dushubije amaso inyuma. Haleluya! Twibutse ko tutabyaraga ubu turabyara. Aravuga ngo dusubije amaso inyuma, twibutse ko tutambaraga, tutagiraga umwenda, uyu munsi turambara. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana yabanye natwe. Haleluya! Aho uri ushimira Imana yabanye nawe. Hari ahantu Imana yagiye gutambutsa utari kubasha kuva. Imana ntabwo ishaka ko wibagirwa. Imana ntabwo ishaka ko wibagirwa ahantu yagukuye. Imana yacu ihabwe icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Rushaho kuguma gutekereza imirimo y'Imana, kuko iyitaba mu ruhande rwawe banzi baba barakumize bunguri. Ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri wowe. Mugabo witwa Daniel, Imana iza kumukura mu rwobo rw'intare. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Inama zateranye bamujugunyamo. Haleluya! Iyo dusomye ibyanditswe byera dusanga ngo uyu mugabo intare, marayika w'Imana ngo yaraje azipfuka iminwa ngo zimubera uburiri. Yari amaze iminsi adasinzira. Imana imuha ibitotsi. Imana yacu ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro, imuha naho kuryama. Haleluya! Uko niko Imana igutuye. Ngiye muri karitsiye abantu batagushaka ikagutungira muri karitsiye, bakakuroga, ikakubera Imana, ikakubera ubwihisho. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Jambo rirambwira ngo ahari bazaterana ngo ariko sinjye uzaba ubateranyije. Wibuke igihe Imana yaburanye imanza ku buzima bwawe. Wibuke igihe Imana yagukuye akagambane. Wibuke igihe
Imana yakurengeyemo. Imana yacu ishimwe. Imana ntabwo ishaka kwibagirwa ko wibagirwa ahantu Imana yagukuye. Imana yacu ishimwe. Komeza Imana uyigirire icyizere, komeze kuyitunga mbere y'ibindi byose. Imana yacu ihabwa icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Rushaho kwibuka, rushaho gutekereza imbaraga Imana yakoresheje ikuneshereza, ikugirira neza. Uyu mugabo witwa Dawidi yatekerezaga ukuntu Imana yamurwaniriye urugamba rwa Sawuli, yamutera icumu rikajya ku rukuta. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Yamutuma abagaragu be, umukobwa we yibyariye agacikisha umwanzi we. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ntago byari bikwiriye ko umukobwa wa Sawuli ari bugambanire se ngo acikishe uwitwa Dawidi, ngo amunyuze mu kadirishya. Niko ibyanditswe byera bitubwira. Ngo Dawidi yatumye uwitwa Sawuli ngo yafashe umukobwa we amushingira Dawidi kugira ngo amutege iminsi, kugira ngo azabone uko amufatisha. Yabwiye umukobwa, aramubwira ati genda ujye kwa Dawidi ushyingirwayo, ariko niho nzamufatishiriza, kuko yari yaramuteze imyaka yose ariko yaramubuze. Aza kwigira inama yo kumushingira umukobwa. Imana yacu ishimwe kandi ihabwa icyubahiro, kuko uwo yari yaramuhaye mbere ntabwo ari we yari yaremeye. Ubwo Dawidi yatsindaga Goliyati, uwitwa umwami Sawuli yari yemeye ko umuntu uzatsinda Goliyati ngo azamuhe umukobwa we, ariko uwo yari yemeye si we yamuhaye. Imana yacu ishimwe cyane. Aza kwigira inama nyuma ahindura uburyo, aravuga ngo reka mumushyingire nawe kugira ngo nzabone uko mwica murangize. Haleluya. Ngo noneho igihe kigeze cyo kugira ngo uwitwa Sawuli ngo ajye kwica Dawidi, ngo nuko umukobwa wa Sawuli ngo aza kwigira inama, aravuga ngo ariko uyu mugabo ko mukunda, none bakaba bagiye kumwica, nkaba ngiye kumuhomba. Ngo aza kureba inzu babagamo, ngo ubwabo bari babacumbikiyemo, ngo inzu yari ifite umuryango umwe. Imana yacu ishimwe. Ngo noneho ngo harimo akadirishya katigeze kabonwa n'umuntu wese. Aleluya. Ngo Imana iza guhindukiza uwo mukobwa wa Sawuli, ngo arebye ku rukuta ngo asangayo akadirishya, ngo agakinguye abona karakinguka. Ngo aza gufata igipupe acyambika ubwoya bw'ihene, uruhu rw'ihene. Imana yacu ishimwe. Ngo nuko aracyorosa, aza kubera ko abarinzi bari kuri uwo muryango, ntago uwitwa Dawidi yari kubona ahantu anyura. Imana yacu ishimwe. Ngo aza kumucikisha amunyuza muri ka kadirishya ahinguka inyuma. Ngo baje kumwica, ngo basanga cya gipupe nicyo kiryamye mu buriri. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Uko niko Uwiteka yahinduye uburyo umwanzi wawe yashakaga kuguteramo. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ikagukorera igitangaza, Imana ikakurengera, Imana ikagutabara, Imana ikakugirira neza. Imana irashaka ko wibuka imirimo, ukibuka imirimo y'Imana, ukibuka ko Imana yagukijije inkota, ukibuka ko Imana yagukijije inzara, ukibuka ko Imana yagukijije kwambara ubusa, ukibuka ko Imana yakurengeye ikakurwanirira intambara zo mu kazi, ukibuka ko Imana yakurengeye ikakurwanirira intambara z'uburwayi ubwo urupfu rwari rwagusatiriye. Imana yacu ihabwa icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Imana yacu ishimwe, irahambaye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Tugiye gukomereza muri Zaburi ya 86 umurongo wa 17. Imana yacu ishimwe. Reka tuwusome twumve icyo Imana ivugana natwe. Umurongo wa 17 wavuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro.
haleluya. uko urushaho gutekereza imirimo y'Imana niko Imana imanukiye kongera kugutabara, niko Imana imanukiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza, haleluya, kugira ngo abongeye kugutega uyu munsi, abongeye kugutega iminsi uyu munsi wa none bamware, kuko Uwiteka aje kugutabara akakumara umubabaro. Imana yacu ishimwe. Dushimiye Imana ije kugutabara ikakumara umubabaro wa mubyeyi we. Dushimiye Imana ishingira abakobwa ikamara umubabaro ababyeyi. Dushimiye Imana igitugirira neza. Imana yacu ihabwa icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Imana ije kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanzi bawe bakirebe bamware, kuko Uwiteka gutabaye akakumara umubabaro. Imana yacu ishimwe. Imana ije kugukura ku gisasiro uriho, Imana ije kukurengera, Imana ije kugutabara. Baguteze iminsi ariko Data yongeye kugaruka ku buzima bwawe. Imana yongeye kukugarukaho, Imana yongeye kukugarukaho, Imana yongeye kukugarukaho, Imana yongeye kukurengera, Imana yongeye kugutabara, kuko ije kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanzi bawe bakirebe bamware, kuko Uwiteka gutabaye akakumara umubabaro. Imana yacu ishimwe. Hari ibyapa Uwiteka aje kumanura akamanikaho ibye byo gutabarwa, kandi ikintu Imana ije kugukorera ni ikintu kidasanzwe. Ntabwo ari ishimwe ryo mu mutima, ahubwo Uwiteka aje gukora ikintu kidasanzwe kuri wowe. N'umwizero uyu munsi wa none. Imana yacu ishimwe. Nurushaho kwibuka imirimo yakoze, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Uwiteka aje gukora ikintu kidasanzwe. Wizerere muri iri jambo. Uwiteka aje kugutabara, Uwiteka aje kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanzi bawe bakirebe bamware. Imana ije kugukorera igitangaza. Ntabwo ari ishimwe ryo mu mutima, ahubwo ni ishimwe ryivugira. Imana yacu ihabwa icyubahiro, niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Imana yacu ishimwe. Wakire imbaraga yo gutabarwa n'Imana, wakire ihumure ry'Imana, wakire kurengerwa n'Imana, wakire ineza y'Imana ku buzima bwawe. Nta hantu kure habaho Imana itakura umuntu, nta na kure cyane habaho Imana itamugeza. Imana yacu ishimwe. Mana, turagushimiye, tugushimiye imbaraga zawe nyinshi, tugushimiye gukora kwawe kwinshi, kubera kuri Imana igera hafi ikagera na kure. Nyemerera ugere aho abantu bawe bari, haba muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bihugu by'amahanga. Wururukire kubereka ikimenyetso cy'ibyiza, wururukire kubagarukaho mu izina rya Yesu, nk'uko wabanye nabo mu myaka itambutse, nk'uko wabanye nabo mu minsi igiye, mu minsi ishize, abari kubana nabo n'uyu munsi. Imana yacu ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Wereka abantu bawe ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo ababateze iminsi bakirebe bamware, kuko Uwiteka ubatabaye ukabamara umubabaro. Uri Imana imara umubabaro, uri Imana imara intimba. Tugufitiye icyizere, ntitwakuvaho, ntitwakureka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngaho komeza kubana n'ubwoko bwawe, komeze kubushyigikira, komeze kurwana intambara z'uburyo bwose. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Yesu aduhana umugisha. Ukeneye kutuvugisha waduhamagara kuri nimero 078 544 332 Twishimiye ko mukomeje kudushyigikira. Imana iduhana umugisha.